Uriya arabeshya. 진실한 법입니다. Umunwa urabeshya, ariko ururimi ruvugisha ukuri. Ururimi iyo rwariye ikintu kiryoshye ntirwabeshya ngo kirabishye. Iminota iri kubashirana. Umukobwa arabireba. Iriya niyo saha icyo gihe bakoreshaga. Rebe, baratetse. Umukobwa akomeza gukubita ibintu bose batazi, agufatira hano. Rebe, ibintu ntabyo bari bazi. 된장 조치는 마음밖에 깊은 사연이 담긴 음식이라 Yatangiye kwibuka, bamubwira ati dojang ifite igisobanuro gikomeye mu mateka y'ubwami bwacu. 워낙 어린 시절부터 입이 짧기도 하셨고 입궁하던 Ati ni ibiryo uteka rwose bikaba byakongera appétit y'umuntu utaherukaga kugira appétit. 하셨다 들었네. Umugabekazi akiri umwana bamutekeye ibyo biryo, 께서 마지막으로 해주신 ku buryo n'uyu munsi ibyo biryo bivugwa ko ajya kuzanwa ibwami bari bamutekeye dejongo bavanzemo n'uturungo dukomoka ku mugezi. 된장 국물의 맛이 Ngo n'uyu munsi ibyo biryo bimwibutsa ababyeyi be, ngo nibyo mama we yamutekeye. N'ukuriye inkoni babimubwiye. 청량함이 느껴지셨다던가. 그래서요? 숙소들이 최선을 다해 그 맛을 구현하려 된장국을 끓여왔라고 Mu supu bakoresheje icyo gihe, 하셨지. iyo supu buri gihe ngo yarayibuze, isupu mama we yamugaburiye 대왕대비 umunsi ajya kuza hano. 청량한 맛은 Ndakuraho iyo supu. 감칠맛이었을 Umugabekazi ashobora kuba akumbuye iyo supu. Umugabekazi ngo ajya kuza ibwami akiri umwana aje kurongorwa, ngo hari ibiryo mama we yamugaburiye. 된장 파스타로는 안 될 것. Ndamutekera dojongo pasta, ariko iyo supu iraza kuba hari ikintu kiburamo kugira ngo 아, 시동 정신병. Urakora ibiki ko mbona uri gutinda? Ikosantere witekereza cyane. Urebe. Haha, ndateka ntibateke, chef Arisene. Urebe. 좀 썰어볼까? Araza kivayo. 대파를 벌써 Ah,.